nukuri ibintu byo gusenga ari iby'Imana amashuri ngo mu buryo batiteguye ngo Imana izava mu buzima bwabo ubwo rero ngo ibitekerezo byabo bazabihanga kuri bya bindi bifite akamaro bohereje umuntu ngo kwezi amakuru mfite yibanga ngo ntiyanagezeyo ariko iki kinyoma kimaze guhabwa intebe agomba kureba isi turi muteyite y'ibinyoma zikababeshya none siyansi byagaragaye ko tudashobora kudukiza ntabwo tuzanira amahoro ubukungu buraguye ibintu biracitse siyansi na tekinoloji bitumariye iki turaburira bene wacu badukuri iki kiganiro kugira ngo bamenye ibiro bibategurirwa barushaho kwegera Kristo neza no kwifatanya nawe mu buryo bwiza kandi buboneye bahura n'icyo twita mu cyongereza spirit guides spirit guides rero bagiye nazo bakahura nazo bakazibona zibaha amahoro na Yesu ntabwo yabihangaye kugira ngo iyo titre ayifate yo kwitwa data kuko ahubwo yemeye kwicisha bugufi yitwa our brother ni mukuru wacu imfura mu bavandimwe be benshi ariko umuntu akihanukira ngo njye mujye mwita papa kera twagiraga ibyo bitaranke our fellowship ariko ubu ntibikibaho ibigo bya leta aho abantu bateranira nta gusenga ya saha imwe benshi babaga badafite amafaranga yo kurya bakagera tukibera ahantu mu kayaga tukuva ijambo ry'Imana none ibyo babikuyeho umuntu bakamubwira ngo ngwino ujye mwikara barusengera kandi yasubira iwe ahari ari ugasanga ari mu mbaraga ntihagire ubaza naho izo mbaraga sa n'imbeba bamwe zabariye amano nta mbaziki ariko ugasanga ngono njya gusenga igomba gusengera hari isi turimo imeze ite ndashima imana ko kumenya yuko iby'Imana yavuze ko isi zarangira iyi si zarimbuka hari bo twabwira n'ibyo gukina ariko nakagakomeye ka twongere tubasuze shuti zacu bakundwa mwebwe mukurikirana tumwa bwiza butambuka kuri Iron TV amahoro y'Imana abane namwe tunejejwe cyane n'uburyo mukomeza kumva ubutumwa bwiza kandi buri kugenda bukiza abantu benshi kandi natwe mu byukuri turafashwa cyane kuko turifuza gusa n'Imana binyuze mu jambo ry'Imana turabasuhuje rero mwese yaba bari hano mu Rwanda amajyepfo amajyaruguru ibasazuba n'iburengero bwaryo ariko tudasize n'umujyi wa Kigali kuko ariho dutuye Imana ibahe umugisha mwebwe abakurikirana ubutumwa bwiza hanyuma abari muri East Africa mwese Uganda Kenya Imana ibahe umugisha Afrika burasirazuba batized abarundi abakongo Imana mwumva ururimi rw'Ikinyarwanda Imana ibahe umugisha turasuhuza abari mu bindi bihugu byo hirya yaho navuga Zambia, Zimbabwe, Malawi, Mozambique n'abari muri Togo Imana ibahe umugisha turasuhuza abari ku mugabane w'Uburayi mu bihugu bitandukanye mudukurikirana Norway, Suède, France, Mayotte, ikirwa cya Mayotte mwese abadukurikira abari mu Busuwisi Imana ibahe umugisha abari mu Bwongereza abari muri Ireland Imana ibahe umugisha cyane reka dusuhuze abari muri Amerika mwese mudukurikira bitandukanye biri muri Amerika hanyuma tubasuhuza n'abari muri Australia abari muri Asia mu Buhinde mu Bushinwa mwese Imana ibahe umugisha turagarutse rero mu ijambo ry'Imana mu kiganiro cyacu ikiganiro igihe cyanjye gitambukamo inyigisho zirebana n'igihe duhagazemo inyigisho zo mu gitabo cy'ibyahishuwe aho twiga ku buhanuzi ngo turebe ese ibyahanuwe bigeze bisohora akaba ari byo duhagazemo uyu munsi ariko abantu benshi ntago babizi ko ari byo duhagazemo akaba ariyo mpamvu dukomeza kubatumiza abakozi b'Imana uyu munsi ngira ngo murabizi ko ni Pastor Musisi murimo kumwirebera turakomeje rero n'inyigisho zacu kubirebana n'ingingo zigeze ku icumi zizateguwe na iri binate harya pase umuntu ubashyigikiye ngo ni umudamu witwa Nguki reka tubaze tugusuhuze kandi mugira amahoro y'Imana murakoze Imana ibahe umugisha ndanezerewe nanone nanyishuhuje bene data bose nkuko abashuhuje nabo mu karere kacu by'umwihariko kandi no mu gihugu cyacu cy'u Rwanda bakurikira ibiganiro kandi bumva ururimi rw'Ikinyarwanda mu by'ukuri icyo tugamije muri bino bintu si ikindi ni ugukangura bene data bafite imitima itaryarya itari mu buriganya bamenye Yesu kugira ngo babone uko bitwara muri iki gihe kiruhanyije ni ukuvuga ngo turimo turinjira mu gihe kiruhanya kandi kigoranye icyo gihe gifite intego zacyo nizo twavuze ubushize icyo gihe twinjiyemo nubwo tutari twaba kukinjiramo neza ariko turimo turasatira kukinjiramo hagati neza cyitwa the new world order muririmi rwa astrology cyangwa astrology abanyarwanda bacu burya benshi ba ni francophonie astrology ntibabyo ariko astrology muri urwo rurimi
ni ishami rya siyansi rya okaritike rya gikonikoni hari cyo twita mu cyongereza okarit science so okarit sciences harimo n'icyo twita astrology kigiye twinjiyemo uhereye mu cya 1982 kitwa the age of aquarius ya ubu rero icyo gihe turakinjiramo ni igihe new world order iyo tuvuze ngo igihe gishya kimibereho ya muntu ku isi cyo bishatse kuvuga icyo gihe rero cyatangiye kera gitangira kera none babwiye mwaka wa 1776 nibwo gahunda yatangijwe ubu mwaka imaze imyaka 200 hafi na 40 irenga iyo gahunda ikomeje iyo gahunda rero kugira ngo ibintu bihinduke isi zahinduka n'umuntu ahinduke inyamaswa zo zizagushishyana zasigara bazirindira muri zuzi zuzi ni ukuvuga ngo zo kugira ngo abantu bajye bazireba ariko abantu bazireba bazaba bameze nkazo ko nk'ubu ngubu hariho gahunda yo kugira ngo duhinduke mu myaka 10 yonyine iri imbere bazaba bamaze kuduhindura ibyaremwe bindi ni ukuvuga ibyaremwe bishya ibyaremwe bindi bitekereza kandi bigakora bijyanye ku mabwiriza bizajya bihabwa urabona nk'ubu ngubu bagiye gukuraho abakozi benshi bagiye gutakaza akazi ku isi yose hakoreshwe ibyo bitwa AI AI bivuze artificial intelligence artificial intelligence bivuze iki ubwenge bucurano n'ubwenge bw'ubucurano hambere aha ngaha twagenderewe ni daimon ryitwa Sophia muri ririya ni daimon ni ukuvuga ngo bakora ikintu bamara kugikora bagashyiramo daimon rikavuga ko yaba n'umuntu uvuga icyo bita embodiment the embodiment of the demons abadaimon bagiye kuzambara umubiri ariko w'umucurano kugira ngo bakore imirimo myinshi bamwe barongorwe abandi barungure bariya abadaimon rero batangiye kujya barongora za robots mu Burayi ariko pasi ngira ngo wenda uriya Sophia waje nayo marobo nyine bakora sinabonye wageze kuri rwego gukora marobo ku buryo navuga yes muri ari ya marobo rero barimo baratujijisha barashaka kugira ngo bakore robo ariko hajye mu daimon abadaimon nibo bagiye kujya bakora kuko abadaimon baraje uhereye mu cya 1945 nyuma y'intambara ya kabiri y'isi yose nibo batanga instructions nibo batanga tekinoloji yose tureba iriya tekinoloji ejo numvaga ikiganiro cyatanzwe na minisitiri w'intebe w'ubwongereza uwo bita Wilson yavuze ku byerekeye ibya tekinoloji agiyerekana yuko igihe kiri bugufi ubwo abantu bagiye kubaho umuntu ntagira icyo akora atagiherera uruhushya na kompiyuta icyo ushaka kuvuga icyo ushaka gukora uzajya ugomba gusaba uburenganzira kandi ubusaba kompiyuta hariho n'igihe uzajya uryama amatere yawe uryamiye ariyo muganira najya ari kubwira ibyawe ariyo ushobora no kukurega aho utazi iyo tekinoloji rero aho ngaho igera si ubwenge bw'umuntu ni ukora kw'abadayimoni abadayimoni bagiye kwinjira mu bantu imibereho yabo n'imitekerereze yabo bayihinduje icyo nicyo twita new world cyatangiye mu cya 1982 nibwo twinjiye muri icyo gihe cyitwa aquarius ariko mbere yaho imyaka 200 uhereye mu cya 1776 kugira mu cya 1982 n'imyaka ingahe n'imyaka irenga 200 twari mu gihe cyitwa the age of Pisces mu rurimi rwa astrology which is the branch of science that deals with occultism ni ishami rya siyansi ariko rikorera mu bukonikoni iyo myaka 200 twayimaze abantu bakurwa ku mana bigishwa ko muri bo hari ubuhanga ni ubuhanga bwa tekinoloji na siyansi nibo bwari bwarabaye ibyiringiro byabo ndetse no gusobanura ubumenyi nyabwo urugero ni muri iyo periyode twize yuko umuntu mu by'ukuri ataremwe ahubwo yevoluve man evolved not created umuntu ntabwo yaremwe ahubwo yagiye ahinduka
ava mu kimonyo ahiruka ikinyabwoya ahinduka inkoko mbese ahinduka disi inguge agera no kurwa umuntu uhagarara nk'umuntu ibyo bita homo erectus bivuze umuntu ahagaze ibyo rero tukabifata muri siyansi barabyiga muri siyansi nibyo biga ubwo no kugenda badukura ku mana batwereka siyansi ibyo yagivumbura bakuru ibyo bita excavations bakavumbura ibintu amagufuka ya kera ubuduhanga twa kera nk'ubu baratubwira ngo umuntu wa mbere yabaye muri Afrika ngo yabayeho urita Olduvai ngo hashize imyaka 2000 nuko ibyo science tubwira twe nta kubaza ngo ntitubizi kandi tukayishyigikira tukavuga ibyo uvuga ari ukuri ubwo si ikibazo gikomeye passe wa mugani ko tutanabaza ngo ibyo bintu kuko natwe nabyo tuzi ubwo ibyo nituvuye kubyemera nko kuri kandi natwe nabyo tuzi barakubwira science bakwereka ibyo bakora nawe byo hera ukemera cyane cyane bakajya muri medicine n'urugero mu by'ubuvuzi ubuzi uko mwaka 1967 uwitwa Professor Bernard niwe muntu wa mbere yari umuganga ukomeye muri Afrika y'epfo yafashe umutima w'umuntu awuvanamo awushyira mu wundi umuntu abaho yitwaga Breiberg cyo twara abana turatangara urumva icyo gihe science kugenda ikora bakora ibintu nk'ibyo by'ubuguruguru by'ubabireba n'ikindi bakubwira cyo turakemera nk'ubu batweretse yuko isi ari umubumbe twari tuzi yuko kera isi mu byukuru ko imeze umuntu ashobora kugenda akazagera harokera ayirangije ariko ntibishoboka nawe birabizi simple isi ntibishoboka noneho rero ibyo yuko bagenda babitwereka ubwo buhanga bagenda batwereka kandi bwari busanzwe buhari butuma twemera ibyo bavuze byose noneho rero bikaba bivuze ngo iki bikaba bivuze ngo niba natubwira bati hejuru mu kirere isi hariyo abandi bantu tuzemera yes nk'ubu ngo baravuga ngo hari icyo bita solar system uwo ni umuryango ugizwe n'umugabo n'umugore niko tubyita ukwezi n'izuba ariko mu yandi magambo ugizwe n'abana benshi bafite n'abuzukuru uvuga izuba rikikijwe nibyo twita imibumbe iyo mibumbe kandi ikagenda igira izindi nyenyeri zizungurutse zo twita ukwezi nk'iyi si yacu ufite ukwezi kumwe ariko hari undi mubumbe nka Jupiter na Saturn ifite amezi abiri Jupiter ubwo aho ngaho tubyita solar system iyo uvuye muri solar system rero solar system ubwayo igendera mu kintu cyo twita the Milky Way ni urwunge rw'inyenyeri zindi ziba nyinshi cyane zifite ubugari utashobora kumara noneho kandi byaje kuvumburwa ko after urenze Milky Way hari izindi famili z'inyenyeri nyinshi nazo zimeze kuriya noneho ukibaza ibyo bita universe uko kingana cyakuyobera abo rero barakubwira ngo twe twarebye turagenda tugera iyi bohereje umuntu ngo kwezi amakuru mfite yibanga ngo ntiyanagezeyo ariko icyo kinyoma kimaze guhabwa intebe so urumva neza ibyo bashaka rero baragira baratubeshya nta kuri twagira so noneho iyo amaze kutubwira ibyo ngibyo icyo wazanye cyose turakemera iyo ni porogaramu yatangiye mu 1776 noneho rero ubu ngubu nyuma y'imyaka 200 kubera intambara kubera ibyago kubera indwara zino zagiye ziza nka za sida yaje mu 1985 1982 yari yaratangiye ariko mu ibanga 1985 nibwo yamenyekanye ubu ngubu yanze gukira n'indwara zigenda ziza n'ibyago bishyira abantu ibintu by'inzara intambara zidashira noneho siyansi byagaragaye ko udashobora kudukiza ntabwo tuzanira amahoro ubukungu buraguye ibintu biracitse noneho siyansi na tekinoloji bitumara iki ahubwo regera birushaho abantu bubu bafite impagarara barumiwe noneho uhereye mu 1982 nakubwiraga nibwo gahunda yo kugira ngo noneho abantu bagaruke kukwizera ibintu by'umwuka kuko iby'umwuka bari barabyanze abakomunisiti for example nk'abarusiya n'abashinwa ntabwo bemerera muri materialism ntabwo bemerera mu bintu bifatika ntabwo bemerera mu kintu kiri spiritual bo bemerera muri materialism ikintu kidafatika kitari mata ntabwo bakemera bavuga ko icyo atari cyo so for that matter tugomba ubungubu nabo boroboro bagenda baduhura kugira ngo iby'imana byongere byakirwe bigisha iby'imana ariko buhoro kugira ngo batabireka ngo byihute noneho abantu bataza kwakiriya ubutumwa bwiza bw'ukuri ahubwo icyo bashaka baracyaka kugira ngo satani niho bariho tumuramye mu buhe buryo ubu harategurwa igishushanyo gisengwa bibiliya yahanuye dusanga mu byahanuwe igice
byahishuwe mu byahanuwe ari byo byahishuwe mu byahishuwe cya 13 murongo wa 14 aravuga ngo uyobesha bari mwisi ibyo bimenyetso yahawe gukorera imbere ya nyamanswa iyobesha bari mwisi ibyo bimenyetso nibyo bigiye bitubona bitangaza bya science abantu batekereza ngo inyamaswa izaza gusa nk'ikintu kiguye hari abakirebe no ne process tubana nayo ahubwo mu buryo bwa gihanuzi nimwe dushobora kuyihanura kubwo umwuka w'Imana twahawe kugira ngo tubimenye iyobesha bari mwisi ibyo bimenyetso yahawe gukorera imbere ya nyamanswa ibabwira kurema igishushanyo cya ya nyamanswa yari ikomerekejwe uruguma kandi yakomerekejwe n'inkota ikabaho cyo gishushanyo cyari cyararemwe kiremwa na Roma ya mbere yari mu ruguma mu ntambara ebyiri zatambutse Roma ya yindi nko twari tuyizi irasenywa haza ikintu cy'ikinyoma cyitwa boni icyo kinyoma kizana amahoro abantu barishima ndetse ubu benshi bakibara nkaho ari batwara ibibazo byabo imiryango igishamikiyeho nitabara abantu mu nzara nitabara abantu mu ntambara niyo ifashe impunzi n'icyuri impunzi zisubiza iwabo kandi mukanye kaziteza ibyago zikoya zigahunga ikongera ikajya kuzitabara duhora muri ibyo ngibyo ubwo rero n'ubuhanga buhanitse bweguriye inyamaswa yavuye mu gitaka ariko iyi nyamaswa yavuye mu gitaka niyo yayindi n'ubundi yiyuburuye noneho rero ahangaha umuhishuzi Yohana aravuga ngo iyo nyamaswa ibabwira kurema igishushanyo cya ya nyamaswa yari ikomerekejwe n'inkota ikabaho icyo gishushanyo kigarutse ni ikihe noneho niyobokamana kuko mu mwaka wa 380 umwami w'abami w'abaroma witwaga Deodatius uwo nguwo yashyizeho gahunda y'itegeko mu mwaka wa 380 yo kuvuga ko nta rindi dini rihari usibye kiliziya gatolika noneho iryo dini rirakomera noneho riza kugeza mu 1054 ubwo ryacikaga mu bice bibiri igice kimwe gisigara iburengerazuba ikindi gisigara iburasirazuba kugira ngo ibyo umuhanuzi Daniyeli yahanuye bisohore bivuga ngo ubwo bwami buzagaragara bufite amaguru abiri asa n'ibyuma y'ibyuma ni ubwami bumwe ariko buragaragarira amaguru abiri ubwami rero burya bugira umuco bukagira n'iyobokamana ubwo i Roma bwashigaje idini ariko naryo ry'ubuyobe ryiswe kiliziya gatolika y'i Roma iryi burasirazuba ryiswe the orthodox church cyangwa the eastern catholic church yari ifite icyicaro cyayo ahituga i Constantinople mu Bugiriki noneho iyo gahunda yarakomeje kugera mu ivugurura ry'ubugorozi ryazanywe na Martin Luther mu 517 aho rero katuhave icyo gihe icyo gishushanyo cyabaye nk'igikurwaho ariko cyari igishushanyo cyicishije benshi abantu batayoboye n'iki gishushanyo ntabwo bashoboye kubaho niyo mpamvu hari amakuru avuga ko abantu bagera kuri miliyoni 40 nibo bapfuye mu Burayi bazira intambara z'ubuprotestanti kuko bashaka kuba abaproso birangira bafashwe ku ngufu bahatirwa babagaragu ba kiliziya none birangiye batakinajya no kwisenga ariko kiliziya siho nyirayo niwe wunguka kuko ari ubwo bari abantu abakwiye ku mana bakaba bayobye bakaba bagize icyo kurimbuka bigeze mu 1945 nyuma y'intambara ya kabiri y'isi yose ari intambara ya mbere y'isi yose abakomunisiti bigaruriye Uburusiya n'Ubushinwa iyobokamana rishingiye ku mana rikurwaho abantu baba abakomunisiti bemera muri siyansi ubwo urumva iluminati iyo yashakaga ko n'umushinga wa Antikristo ko ari ukugira ngo abantu bakure ku mana iyo bakwiye ku mana ibyiringiro byo kubaho biba birangiye baba bagomba kurimbuka nk'uko ko abantu b'iburasirazuba babaye ubu ngubu muri kino gihe nibwo hari ubutumwa bwiza bwongera kubwirizwa kandi Imana mu bitangaza byayo numvise yuko mu Bushinwa abantu bagera kuri miliyoni 250 ari abakristo kandi bakorera mu ibanga umva nanjye nabyumvishe rwose ngo bariyo kabisa kandi bakijijwe cyane no mu Buhinde abantu ubutumwa bwiza bw'imbaraga burabwirizwa abantu bakishima bakareba ko bamenye Kristo twebwe aha ngaha twirirwa ducuruza izina rya Kristo tubonamo ibihe tugashyira mu mifuka kuko twebwe abanyafurika dufite ibibazo bikomeye cyane ariko rero niyo nshaka kubabwira none ikintu ugiye gukurikiraho
hagiye gukuraho ikindi ikimenyetso igishushanyo gisimbura cya kindi kigiye kongera kuba umurongo wa 15 uravuga ngo ihabwa guha icyo gishushanyo kinyamaswa guhumeka ngo kivuge kandi kicisha batakiramya bose uburyo tugiye kwinjiramo mu gihe gikomeye imyizerere mishya izaba ishingiye ku medita aribwo buryo bwo gusenga meditation na yoga byo gukora siporo nibyo bigiye gukora ibyo twita eastern mysticism onese iyo izaba ari misengere n'ubundi sa nkuko dusanzwe tusebwe dusenga buri bo buryo buri aga turika barasenga ibyo bita gushengerera umukecuru abimpa ejo bundi neza araneza cyane ko siminutse kujya mu misa no kujya gusengera muri ibyo bintu noneho bagashyira hariya ukaristiya mukaza mukayireba ibyo bita kwiherera mugasenga mutumbiriye ariko mucece mvuga mwibanga kuriya gutumbira rero ufite icyo uvuga uko uhamagara ariko ubwenge bwawe bugenda bukagira irindi hishurirwa so bariya rero bo muri yoga bo babikora nka siporo agahumiriza uko yicaye ahantu hamwe atumbiriye ku kintu none ubwenge bwe buza kugenda agasiga ari umuntu wicaye ahuhumeka ariko ubwenge icyo bita senses zizagiye iyo zigiye rero zijya mu isi y'umwijima aho twita ubwami butegeka ikirere umwami utegeka ikirere bagahura nawe n'abamarayika be none iyo bageze iyo ngiyo niho bahurira n'ibinyoma byo kubabeshya ngo bahawe umunezero n'amahoro babikuye hehe aho ngaho bahura n'icyo twita mu cyongereza spirit guides iyo spirit guides rero bagiye nazo bakahura nazo bakazibona zibaha amahoro y'ibinyoma zikababeshya noneho yabivamo agasa nk'aho avuye ahantu kure akaza n'abarafite za stress zigakira akumva yuko yakize ibyo rero bikaba ari ikibazo gikomeye cyane so rero turimo turi icyo ni cyo cyago kigiye kuza none pasi icyo se ni cyo gishushanyo kindi kigiye kuza mu dusomeye aho ngaho yego niryo dini rishya rigiye ni igishushanyo cy'idini rishya kigiye kuza bakoresha meditation na yoga noneho bagakoresha n'icyo bita ubwo ibyo nibyo twita eastern mysticism ubukonikoni bw'iburasirazuba bakomora mu bahindu bakomora mu babuda noneho ibyo ntabwo satana birwanya kuko ni inzira ye n'ubundi ubukirisitu bwararwanyije kugira ngo butinjira hariya kuva kera kugira ngo ibyo bintu bizakomeze bizakoreshwe mu gihe ki ikintu kinangaza ni uko mu bahinde muri za Sri Lanka mu buyapani ubutumwa burabwiriza abashaka kuko abo kirisito yahamagaye barizera reka burya ntabwo abantu bose ngo nuko abantu bose babaye ubuse muri amerika ni abakirisito sosa ari n'abavuga bose baturuka ariko niho hambere habangamiye ubukirisito kandi mwibanga so rero ubu rero turabona yuko ibingibi bigiye gukorwa noneho bigiye gukorerwa abandi bigiye gukorwa abantu basanzwe baravuye ku mana turaburira bene wacu badukurikiye ikiganiro kugira ngo bamenye ibirimo bibategurirwa barushaho kwegera kirisito neza no kwifatanya nawe mu buryo bwiza kandi buboneye bava mu bintu by'inkuru bava mu bintu by'amagambo havuze numva ari abapasiteri hano mu rwanda bakomeye basigaye bamwe ngo biswe ba dadi umugore bakitwa mami noneho hari n'uwahakanye ufite akantu k'agakiripe kanabonye hari uwavuze ngo bajye nibongera kuvuga mu izina rye bazabahemutse bajye bamwita papa father so therefore kandi yesu yaravuze ngo ntagire umuzita so mu isi kuko so n'umwe na yesu ntabwo yabihangaye kugira ngo iyo titire ayifate yo kwitwa data kuko ahubwo yemeye kwicisha bugufi yitwa our brother ni mukuru wacu ni imfura mu bavandimwe be benshi ariko umuntu akihanukira ngo ujye mujye mwita papa ibyo nibyo tugezemo kubera iki se kandi ubwo abantu bagakoma mu mashyi barabyakira wayi kuko iluminati nabo bavuga ko n'umuyoboka n'umuyobokamana inyuramo ikaba imaze gutwara abantu benshi kandi inyuze mu iyobokamana ibyo nibyo dushaka kugira ngo tugaruke kuri izi ngingo icumi ngira ngo twabwiye abantu ko twazivuze mu buryo buri samari tuvuga ngo noneho tuzajya tugaruka kuri buri ngingo noneho twinjire turebe niba iri gukorera mu ikoranabuhanga ese ni gute iri gukorera mu ikoranabuhanga turirebe niba ari mu madini twinjiremo turebe ese ni gute satani cyangwa ari gukoresha iluminati mu birebana n'imyemerere mu madini atandukanye mu buryo bwimbitse hanyuma pasi iyo se niyo world order warutubwiye nibyo urimo kudusobanura niyo world order unyura ubu ngubu turimo turinjira muri icyo gihe so niyo world order tuzayinjiramo ubu harabura imyaka cumi
kugira ngo abantu bari barahujwe ni machine za computers ziko binyuze muri wifi zikontrola ubwenge bwacu. Yes. Niyo mpamvu rero ubwo abana biga ufite n'umukobwa wanjye ubyiga ntabwo nabuze uko mugira ibyo bita coding kukwinjiza no kugira ku buryo umuntu azajya agenda imashini ari imutekerereza byaramfashije kuko yabyiga ndamubazanye nange mwigiraho kugira ngo nebe ubushakashatsi ahisigada. Ubu rero barimo barashaka bagenzi za telefone barimo bagiye kudushyira umuyoboro witwa 5G ufite imbaraga nyinshi cyane ku buryo uko ukuvugana kuri telefone ukureba iri muri telefone bigenda bigutwara ubwenge. Noneho ugasanga ubwenge bwacu twebwe turi icyo bita magnetic field. Urumva icyo bita magnetic field uracyumva? Turi simako we are conductors of turakwakira ndavuga rero ziriya waves za sound bazadukora ku buryo zajya direct muri twe mu mitwe ko twakire ibyo duhawe kuko twateganyirijwe turi magnetic noneho nazino ntuza zinsinga zizana biriya bintu nazo ziri magnetic zitwara ibyo bintu ubwo rero bazabikora ku buryo imitwe yacu ihinduka wifi ikurura biriya bintu bibashyira muri za internet usangiye umutwe wawe ntabwo ari ngombwa kugira computer ahubwo wowe icyo wikoreye niyo computer yawe kandi ibyo bafite babishyire muri wowe rero bagukoresha ibyo bashaka iyi tekinoloji irihambaye ariko nibyo uwo muzungu yavugaga. None pastor ariko ngira ngo ibingibi ku bana b'Imana bakijijwe by'ukuri ntabwo bishobora kuzabagiraho na rimwe. Uvuze neza. Nkurikije amagambo yavuzwe na Lieutenant Colonel John Alexander umwe mu basirikare n'abasirikare ko baba scientists yavuze yuko abantu bafite imyizerere ikomeye bafite ibyo bizeye bizabafasha ngo nibyo bizabarokora kutijugwamo n'ibyo bintu. So ibyo ngibyo ni Kristo w'umuntu nuba Kristo we ntabwo yakwemera yuko izuye ivogerwa kuko umwuka natwinjira umwuka w'Imana saba turi abantu b'Imana. Kristo rero n'uzaturwanaho akaresisita ibyo bintu bashaka kudukorera kugira ngo bitinjira muri twe. None si kubona abantu benshi nyine ikoranabuhanga ryadutwaye cyane kandi abantu nibyo barimo bararebaho cyane kurenza ibindi byose yaba ari ayo madini yaba ari ubuzima tubamo bwa buri munsi yaba ari ayo abo bayobozi b'amadini nibyo bintu bafokasinzeho cyane kuri iri koranabuhanga kugira ngo nyine bibashe kubafasha. Ese n'icyo umuntu yakora kugira ngo byakunda tuzagendana naryo ntabwo dushobora kwanga kugendana n'iri koranabuhanga kuko ni tuturyanze n'ubundi twasigara inyuma ubwo nk'aba bantu bakora iki ubwo ndivugira abizera kuko abatizera bo turimo turababurira nabo baze muri Yesu niba abafite Yesu bitazabageraho ariko nk'abantu bavuga ngo bamenye Imana bakaba bari kwiruka muri ibyo bintu kandi usanga ariho bari cyane bakora iki nk'ubungubu barimo kumva ubutumwa nk'ubungubu. Njyewe icyo nabwira abantu bose ntibamenye ngo nta rugamba bashobora kwirwanira ku bwaro bahungire muri Yesu Kristo nyamara guhungira muri we by'ukuri mu mbaraga ze niwe uzadukiza. Yes, niwe uzadukiza niwe twiringiye kuko bareruye ntacyo bagihisha icyo badutegurira si ikiza n'ubundi si kuguhuza nako yuko bagiye kuzafata za robo zo zigiye kuzajya zikora imirimo yose abantu benshi baba bashomeye za robo zikore abantu bakene abantu bicwe n'inzara abantu bajya bashyirwa muri za kampusi nk'uko ureba imashini zigisha aho ziziye zagiye mu nganda arizo zitwara imirimo y'abantu bakoraga kajuwari bariya ba kajuwari barazi bajyaga bakora imirimo y'amaboko ya n'abakora mu nganda ubu ngubu nabafata bya bintu babishyira mu mashini kugira ngo zibikoremo ibindi bintu noneho nagiye kuzibisimbura abantu baba zifata bya bintu zikabishyira mu mashini abari byo bikora noneho n'abantu n'ababirongora bikabagura aho kugira ngo agire umugore umutesha umutwe ngo ko yabura indi mu gishaka ibintu barushye baragiye baratubeshya bakatubasha kugira ngo tubeho muri paradiso tubeho abagore bo murandi mu gishaka kubyara ibise ntiyashaka yuko bimurye ashaka kumubaga hano bakuramo umwana yamara kumukuramo cyangwa babiri nyine akanacura mabere ntashaka yuko yonsa nanone bose niko bagenda bababwira n'abagabo rero barimo barababwira ngo impamvu yo kugira umuntu umugore akagutesha umutwe mu gatongana akagusaba ibintu
giri robo yawe giri programu iziga kubwira amagambo meza ukayikoresha ibyo ushatse kwa abantu bamaze kuba icyo twita sexual perverts ahubwo ayo marobo maherutse kubibona rwose muri Japan niba barayakoze wagira ngo ni umukobwa nyamukobwa neza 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 ye barabikora nyine akaza akagura amagambo meza akakwa hari nizo bakora ziba mukabari ziririmbira abasinzi izo nazo ziraba nta kintu batagiye gukora ku buryo umuntu mukomesha bakamusinziriza akazarimbuka atabizi kuko biratubwira ngo iyo nyamaswa ibyo kuri bizajugunywa hasi kandi ngo ibyo yagambiriye izagisa ashobora kubikora hanyuma pasite wenda tugisatira umusozo izini turashaka kwinjira muri izi ngingo neza ku buryo ducukumbura tukareba ibi bintu uburyo byuzuye mu isi n'uburyo abantu babyirukankamo nyamara ibintu byateguwe kera bigategurwa n'umwanzi yifashishije Illuminati nawe akagira iyindi miryango akorana nayo none abantu twa turi kubyirukankamo kumbi twaramaze kwinjira muri system ya satani neza urumva antikristo arimo gutegura ibintu neza kugira ngo abone uko ayobora abantu uko abishaka turashaka kugira ngo udufashe twinjire muri buri ngingo izo ngingo 10 hanyuma wenda watubwira gatoya kuri ku ngingo ya mbere noneho hanyuma kugira ngo ubutaka tuzabone uko twinjiramo zose murakoze tugiye kwiga ingingo ya mbere ko nkubisabye mu minota nibura 5 ubutatu ziga ku yindi butakwiga nk'ebyiri uko duhuye nta kibazo ni ukuvuga ngo ingingo ya mbere yatangiranye no gukura icyo bita take prayer out of the education system kutangira gukura ibintu byo gusenga n'ibintu byo guhura kw'abana mu rubyiruko mashuri kuko batangira barebye abana uyu mugore Alice Bailey yaravuze ngo umuntu urengeje imyaka 60 ntabwo ubukimugarura ku murongo wo kushaka kugira ngo ibintu bigende neza yaravuze ngo bahere kubana afite imyaka 10 no kwisubira hasi uburyo nuko batangiye rero bavana gusenga mu bana mu mashuri ikintu cyantangaje ntambara ikirangira najyaga nkora gahunda y'amasengesho aho nakoraga muri majeri nakoraga muri customs noneho nkagira amasengesho buri saa 6 tukagira amateraniro bukeye baraza baravuga ngo mu bigo bya leta nta masengesho agomba kuba kwaba baba bayakuyemo n'ubu amasengesho ntabwo agikorwa mu bigo bya leta oya babikoze buhoro ntabwo bikibaho kera twagiraga ibyo bitaranke our fellowship ariko ubu ntibikibaho ibigo bya leta aho abantu bateranira nta gusenga ya saha imwe benshi babaga badafite amafaranga yo kurya bakagera tukibera ahantu mu kayaga tukuva ijambo ry'Imana none ibyo babikuyeho ikindi cya kabiri gishekeje bakuyeho kubwiriza ku muhanda ubu ni ikibazo ariko duca ku muhanda hari ibisakuza hari ibyamamaza ibya MTN ibya cya kindi ngo ni Airtel barabusakuza ariko wowe nabuvuga iby'Imana cyangwa ibya bamisi cyangwa iby'umupira ariko kugira ngo hagare uvuga uti yemwe Yesu arakiza ni ikibazo hari umuzungu ufite yanjye witwa bamwita ngo ni papa Yakobo ariko ubundi yitwa David yajyaga ambwira akambwira ati ubundi yabwiye ko ari umujuwifu ari umuyuda ari umuyahudi ariko akomoka mu Budage yajyaga ambwira ati bafashe kenshi bamushyira ku modoka ya polisi kugenda bakamujugunya iyo bakamurekura yabaga yagiye kuvuga ubutumwa ku muhanda cyane none ikindi cyaje kubaho ejo bundi cyantangaje ni uko muri za kaminuza no mu mashuri hari hariyo gahunda z'abasenga bahuriye ku bukristo ibyo nabyo ngo baherutse kubihagarika baravuga ngo abashaka gusenga bajye bajya mu madini y'iwabo babonye uburyo babisaba bagende bateranire mu madini apana b'abana bateranira hehe babandi bagwikoramo umurimo bagahamagara umuvugabutumwa nk'uko baguhamagara cyangwa bahamagara cyangwa undi akaza akigisha none ukibaza what is the interest muri ibyo bintu ibyo kandi bije bikurikira gukinga insengero nyinshi bagasigagwa zifite za katedrali zibengerana kuki basiga ziriya se ngo z'amakaro umuntu bakamubwira ngo ngwino ujye mwikara bari usengera kandi yasubira ahari ari ugasanga ari mu mbaragasa ntihagire ubaza naho izo mbaragasa n'imbe bamwe zabariye amano nta mbaziki ariko ugasanga ngo ujya gusenga ugomba gusengera hari amakaro ubundi utahire mu ivumbi iyo ni programme ikomeye cyane ariko niba ngiye bidukora hari aho bizahagarara ariko reka tuvuge ubutumwa bigishoboka abantu bakanguke abantu bave mu mwijima ubujije so noneho rero iyo strategy yakozwe kugira bagomba guhindura curriculum
kugira ngo abana bave mu muco wa gikristo kandi abana nibajya kujya kwiga bajye bamenye yuko ikibajyanye ku ishuri ari ukujya kwiga ubumenyi buzababeshaho mu isi mbese mu kugira ngo bubateze imbere mu kubaho kwabo kwa buri munsi bavuga yuko iby'umwuka ntacyo bimaze ngo if you take they will and conscience n'ukuri ibintu byo gusenga n'iby'Imana amashuri ngo mu buryo batiteguye ngo Imana izava mu buzima bwabo ubwo rero ngo ibitekerezo byabo bazabihanga kuri bya bindi bifite akamaro kandi bizabatunga mu gihe bavuye mu mashuri ngo iby'Imana bizajya bifatwa nk'ikintu kinyongera gusa cy'umuntu yahitamo gukora cyangwa ntagitemo kuko ntacyo kivuze ubu rero ahangaha haravuga ngo ikitonderwa mwanditsi w'ikino kintu haje bashyize ikintu cy'ubuta presidential meditation iyi ngiyi ibayikora mu mashuri menshi presidential meditation iyo nakubwiye kubyo kumedita yego none abantu bagatumbira ibyo byabo bikagenda bikazamuka bikarenga mu bicu nabo bigahura n'icyo twita uyu mwanditsi yise unconscious noneho bakaza bagahura n'icyo bita demon abadayimoni baje kwitwa spirit guides cyangwa abayobozi cyangwa barandasi bo mu buryo bw'umwuka abo rero nicyo twita new age nicyo twinjiyemo new age spirituality ruvuga ngo uburyo bw'umwuka iyo niyo nomero ya mbere wera ubutatu zayinonosoro mbere yuko tujya ku ya kabiri ubu rero ndavuga yuko mu mashuri nko mu bihugu by'uburayi wabonye yuko niyo umuntu agiye yitandiye bari abasilamu usilamu si ubukirisitu ariko nabwo bagomba kuburwanya kugira ngo abakirisitu be kuvuga yuko aribo barenganyijwe ariko ubundi iyobokamana nyaryo imana y'ukuri ariko ni ubukirisitu kuko kirisito yaraje azira mu isezerano rya kera ryamuhanuye aje ararisohoza yongeraho amagambo ye adutegeka nibyo tugomba gukora umwuzuro wabyo urahagije gukiza umuntu ibindi rero byo bagenda bizaho twavuga yuko ari umurimo w'umubi ariko urebe bariya badamu bitani yose umuntu witaniye ntaba yambaye neza cyane rwose ariko wambaye ubusa ugenda ahendeye inzira cyangwa asambara n'inzira ubu bakamwemera ukibaza n'ikiri ahangaha rero mu ishuri bakabirwanya tugomba gukanguka abantu usize impamvu batekereza gusanga kurya agomba kureba isi turimo iteye ite isi turimo imeze ite ndashima Imana kuko kumenya yuko iby'Imana yavuze ko isi izarangira iyi si izarimbuka hari uwo twabigeraho n'ibyo gukina ariko nta kaga kumenya pasita wenda mu gusoza mu bihugu by'uburayi hose gusenga mu bambe iyobokamana mu mashuri byakuweho neza burundu ya byakuweho ibyo nzi ibihugu byinshi byakuweho even no muri amerika ntabwo byemewe ntabwo bikorwa kereka nko muri za gatulika mu bihugu byabo bo bashobora gukorera gahunda yabo kuko yo gahunda yabo ijyanye na n'ubundi na porogaramu ya politiki y'isi yose ntabwo tubara nk'iyobokamana ariko iyobokamana ryanye n'ivugabutumwa rihindura umuntu icyaremwe gishya ntabwo rishobora kwemera ubuse hano muri afurika ibyo bintu hari ibihugu bimwe byaba byakageramo ra biragenda biza buhoro kandi nkubwiye ko mu rwanda hano iwacu usize kuba ingero zacu abandi mu bindi bihugu nabo ababibamo bazatubwira hari umusore w'inshuti yanjye uba muri kameruni arambwira ati aha ngaha byararangiye ibintu byaho uko abantu bameze ni abasinzi ni abantu bo kurya bo kwinezeza bo kirere rirashya nta n'icyo ntubazi bibereye aho ngaho abanyarwanda bari bumva buno butumwa nibo batangazwa n'ibyo tuvuga hari aho cyararangiye gusa ikibazo ni uko nyine abiwacu abenshi usanga batabiha agaciro ariko urumva bamaze gutera intambwe bakagira hirya iyo ibyo bintu barabibona kandi bakabiha agaciro bo barabibona ahangaha bizagaragara bitinze ariko hari ibyo bitubona natwe kuko natwe ni umurongo w'isi yose ntabwo wavuga ngo hano bizabaho kandi byikuba igihe nicyo bamubwira abantu bari mu isi yose kugira ngo bahindure umuvuno mperezo kuvugana n'abantu ibirayi bumva ngo nta nubwo ni umuntu wo mu Faransa ngo nta nubwo wemere kwicaza abana bawe ngo ubigishe iby'iyobokamana mu rugo iwawe mu nzu nawe ni ukubahohotera ngo ni ukubahohotera ku buryo ubungubu bashyizeho n'itegeko rivuga ngo ibintu byose ngo amategeko repubulika yemeye mu Faransa ngo pararoma ikayemeza ngo ite institution yari yo yose yaba iyobokamana cyangwa iyo ari yo yose izayahakana
igomba kuba registered nubwo igomba gukurwa ikwamburwa ubuzima gatozi ya pasa imani bahumisha cyane wenda reka tube dusa nk'abasubukiye hangaha gusa icyo twabwira abadukurikiranye mwese murumva ko dusohoye mu bihe bikomeye bya nyuma ariko abantu benshi batari wagaciro niba ibintu bihereye mu bana kandi abana nibo navuga ngo nibo siyejo nibo gihugu cyejo ni nabo bakozi b'Imana bejo hazaza niba rero bamaze kubavanamo Imana bakabaha ibindi nk'uwo nguwo yambwiye ko abana be ngo ku ishuri bakunda kureka ibintu by'ibishusho by'abadayimoni ku buryo ngo banara babirota bashikagurika mu buriri ariko bakaba barabuzanyije ko wabazanira iby'iyobokamana urumva ko barashaka guhindura ikiremwa muntu none niba barahere mu bana rero navuga ngo Satani koko afite imbaraga kandi abantu bataba amaso karaza kubaho reka tubwire n'abantu bafite imiryango ababyeyi mufite abana niba bavuye no ku ishuri mubiteho mugerageze niba ari naho muri byihugu by'uburayi ubihererane ugerageze kubabwira Imana wamenye niba koko warayimenye hanyuma pase reka mudufashe gusenga hanyuma Imana ifashe buri wese yumvishe buno butumwa bwiza niba yarabyaye yite kubana be niba atarabyara abimenye amenye uko azarera abana be nubwo isi tugoye ariko tuzahitambuka muri za kandi twubaha Imana ndakunde Imana ishobora byose turagushimye uri Imana igira neza turakwiyeguriye turakwiyeretse aya mahana ari mwisi twagize amahirwe araduheshurira ndeka twe kujya mu karindagiza ahubwo dushore imizi ku muri Kristo turakwinyize kandi tutabare kufite ubushobozi butsinda Satani uzaturinda muri iyi si kandi uzaturokora nk'uko wadusezeranyije kandi igihe kigera tuzatambuka tuze mu bwami bwawe mu gihe tukiri muri uyu mubiri uduhe imbaraga n'ubushobozi kugira ngo tuvuge ubutumwa bwiza bw'ubwami kugira ngo intore zawe zishobore kwizera ukuri kandi zishobore kurokoka umujinya uzaza tubyamarije mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu Amen. Turabashimiye mwebwe mwamukurikije ubutumwa bwiza hanyuma iki kiganiro dufashe kugisherenga ku nshuti zawe ku bavandimwe dukomeze twumve ubutumwa bwiza amahoro y'Imana abane namwe. Abashaka kunyandikira yego na cyangwa kumbaza hari abagira amatsiko ugasanga batangiye kuvuga ibyo batazi umuntu yampamagara kuri 0788 50 66 76. Iyo ni nimero ukoreshwa kuri WhatsApp. Iyo ni kandi nayo nkoresha kuri WhatsApp. Abari muri diaspora bakongeraho kimitsi cyo guteranya 257 58 66 76. Ya murakoze cyane Imana ibahe umugisha abari badukurikiranye rero amahoro Imana abane namwe Shalom. Hari igihe kizagera Umwami Yesu agarutse kutujyana iyo mu ijuru akiri muzeba n'abanjye.